ntushobora kwambara nk'ijipo ngufiya ukajya kuri moto ugiye gutega ugasanga yajipo wambaye irakurabujije nyine sikushyira kambasohoza rero bakunze ba Nyamwiza TV ndetse na Murekire TV show akaba ari uyu mwanya tujye tuganira n'abantu bagiye batandukanye. Nyamwiza mwamubonye n'imisatsi hariya none munsi asiye ingofero none iyo ngofero nyamwe ingofero se kandi urashaka hehe? Nayibonye nyine urayibona kandi urubuga ari ibyo bakiri muri abasanga yaraguzwe nk'amayero nk'icumi cyangwa cumi n'atanu. Oya ni amadorari. No meze ute? Meze neza. Ariko ari kuzamura turi n'utwo dukweto di uyu munsi. Oya zamura hejuru zamura turebe atari n'intoki zane yasa aho wayishyize rero turi kumwe kandi n'undi musista y'ikizongerezi gikombe y'ikizongerezi. Amakuru yawe ni meza cyane uvuga cyane nk'uwariye ariko ifunguro warifashe cyane warifashe na byinshi cyane ahubwo wamuye ka cyayi ka mu gitondo wakoze amata n'isukari nyinshi n'amajyane amajyane yararinganiye na tangawizi n'umucyacyari cyane kimini isukari nkuru cyangwa se isukari ya kabuye yesi nuko twinjiye rero akaba ari Nyamwiza wowe esta esta ubundi mu mahanga abasirimu tuvuga esta esta noneho bazamuka bwa esta abari kuzamuka baza mu gisirimu bavuga esta noneho abantu barero nabo bakiri hari ariko bavuga ngo iki bavuga esta abasirimu esta abari kuzamuka esta noneho abakiriya rero esite yaba umeze mute umeze fureshi yaya kuri mashaka shana ariko esita umva amanuka yari agenda gukubita ikintu bita bishire uramubona nashaka kwikuraho mba numiwe n'izina ry'imana. Iyi rero ni Nyamwiza TV mukoreye subscribe kuri Nyamwiza TV ndetse mukore share ndetse munakore comment ku bitekerezo bigiye bitandukanye mugenda muduhereza munyarukiye no kuri Bamureke TV show na mugenda mukore subscribe mukore comment mukore like ubundi batange n'ibitekerezo uko iki kiganiro Nyamwiza show kigomba kugenda kiba kigenda kimeze. Aha uyu munsi ikintu bari buvugeho ni model yanyu ndakurahiye ni uburyo mwambaye. Nyamwiza wambaye agapantaro kari kamadowadowa kakwegereye kabona nyine kabufite esiteri yambaye jeans ariko more than esiteri uravuga iki kuri apantaro ya esiteri reka ngeza byambaye gute se mba nayamanitse gute nanazikuye ugakura cyane ishapo nabyo yakurenze gute byagutunguye byagushimishije bya oya ntabwo biba bintunguye bitewe n'uko umunsi ndabuzi ko ni umwana nyine utikoraho ntabwo ikoraho hanyuma wati ni ukuvuga ngo reka nibereze esita umaze kubona Nyamwiza agapantaro yambaye wabibonye ute tugihura ese mbona ko yambaye neza cyane inkweto biriya bintu urabikunda ndabikunda cyane urabikunda yajyanishije ku bagofero k'umweru agapira agaposhi k'ubwenge reka biraho nyine agaposhi k'ubwenge hanyuma esita uravuze ngo yambaye neza byanze kutari ko nyamara wowe wiyambariye deshire yambaye
Mwaneza nukwe ni kanda maato mwaza kona kwa hasi na kujira kumweto. Mwaza kwa zumbi kandere mendeleke hundi tujia tupi gane. Nyamizu, ule usharakuri mwano wenda wa shakuru shimnyaka na estu, yego? Yego. Usharakuri mwano, samao mko. Chao. Unaguti nyambere ya wano wachiri batu, mwere yimizu. Nyambere wano wachiri batu lelo. Mhmm. Jadi mana ibarat neza pe, sejauh kita selalu mengambil mikrofon untuk ambai, buari we, bukan nama nama mereka cik. Tukar ambang menda, ukuran flashi, uya ambang ukuran harga bijan. Jadi aku uya show aku ambang menda jadi nama ukuran harga bijan. Eh, gusari aku, nunggari biza, haha, mana tuan ini, mana kamu mati, umpama bawa biji tici. Kerja. Ngaji, ngaji, mau masuk nubga. Nak kumpul tu mau apa lagi pe? Minyak apa tu? Minyak. Harus kumpul kau mau apa? Minyak pe, macam apa? Minyak pe, minyak ni apa? Minyak pe. Minyak pe. Minyak pe. Ya tu cakap ni betul ni deh. Minyak apa? Agaknya segarus. Cakap minyak apa? Sudah sudah cukup. Hanya mana minyak apa tu? Masa ni kamu fikir ni? Minyak apa tu? Okay, biar nanti nak kumpul. Sudah sebenarnya nak minyak. Okay, nak minyak. Kucu tak minyak. Nama itu mana? Cacat ni omnya meriah. Jadi ni sejam banyak. Nah, kali ini jam berjewe. Umum biasa aku dah syak kira ngomong ini. Iya, saya aku kira TV nak aku bincang ni mana wanji. Aku kira TV muka aku bincang tu rana wanji. Nubu di kuku aku, aku awak bincang lagi mana kita aku kiri mo. Bila dia awak bincang. Ista, you punya nama mamba ni. Muka macam apa sih, mama macam apa sih? Iya, ambil mini jeep, ambil mini dress, macam apa sih, ambil kola. Cyangwa se ubyumva gute? Urebye njye ntabwo nkunda abanje kwambara ibintu bigufiya. Ako nyine ibintu by'amapantaro ndabikunda cyane. Nibyo wemera? Aho kugira ngo nambare ikintu kigufiya then nakambara ikanzu ndende cyangwa ijipo ndende iri kuri taye yanjye. Yego. Nubwo iyo ubibonye urumva nta kibazo. Oya, ikibazo kiba kiri mu. Gute se. Nyine kubera ko? Deni, muna shaura kumbwa na namba yuko, namba yeshire, namba yuko yewe ndani juu chini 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 sisi kugaranda, habu chini kugaranda chuo. Nuno shaura kumbwa na nini juu kufia, ukaja kuli moto, kujia kutega, ugusambaya kumbwa, yakuwa kujisha ni neto. Sikuishi lakuka, mchezo kaka, karaman. Hanyuma yuko nyuma nani huo? Mungu ambaye nani hii nienda niende nani hii nienda kumupira huo pira msaaduka. Ani mimi ni. Ee ani mimi ni nani? Mimi ndani nienda na vitu kuna huo. Amba bopu. Aba nuna vitu watu vitu watu vitu kwenye. No. Ya na busu wa na kila nienda mimi na hii desleo. Ina mimi na hii desleo. Na mimi na mimi tuwa chani chini tuwa kosa. Mwe vijenda vitu mwenye msaare wa yambari ichupa. Okay. Nyamizu ni uje kukutu. Musole wa amba yitupa. Vibari fresh. Aliko nunga vibari fresh. Ali ya kuharuko haraka mkatari sawa. Kupa amba poketu basa gilimusichu. Poketu gilimusichu mwabose. Na vibari mwabose. Aliko anibari kujitecha. Masa kwa na wikuna. Na gano wakudari mu. Aliko usha. Mwaka nyakasa. Poketi. Poketi. Ili mosti chivuno, naga panaraga chupa. Ni sna wewe utwaje? Ili gani yomo hitamu? Yeye kuhio mahitamu, ukolani haridi na mbaya ipana ro. Harundi na umba kipana, ada kumtu mukopo kwa mbaya kano changa. Umba kumukopo kwa kwa mbaya kano changi shi. Rumba, ni mafuni ne? We akunda yo poketi, alipokuwa sababu kujenga na sababu la kana hito haka mtu. Hakuna mbaya poketi kesa ni ne ewa. Kesa agak parah. Agak pokok kesa cari kunci pun apa? Orang musori smart. Yes. Ista, orang begitu abah macam apa? Macam apa? Kambal cuma macam ni tu aje. Aku je muling je nak buat pokok kita yang ni tu. Sure. Oh sure. Pokok. Kuda pokok dia jadi jadi. Aje dah bujang di kota dia dah buku. Kamu.
Ushere yaraguhamagaye cyangwa musanzwe mu chat ndakumura nyambaga ugiye kubona abahaye gahunda ya yego reka tubonane kuko bunaje yakutise ku macupa oya ari iki wita wumva wa mwihisho cyangwa ugasubira mu byo wanjye yapane kuma sinzi ku reka ndabaza cyane murabe gutera kandi muze abantu biga muri kaminuza bafite nyine ukuntu bari smart samuha ariko bafite n'uburyo n'ubundi buryo bitwaye bitandukanye nuko musanzwe mu izina bakavukiye bari hariya ese ntabwo abantu biga gutera babigana muri kaminuza barahiga babigana eh ok bashobora kubabigana cyangwa se ari ukwenda babara muri ya ntabwo ari ibyo ntabwo ari cyane cyane urabizi umujyi uratwika iratwika ikimbarukira yego ubwo rero wasanga ariko bidakomoka kuba bari bwigane babandi bakuru babo ntagire bikomoka kuri uwo mujyi nyine kuko hariho uwigana umwe muri kaminuza yamara kuhigana undi bakamureberaho akigana umwe bari mu kigero kimwe yego ariko bana byari byiza ko umuntu agendera kuri gahunda z'undi muntu ariko muri kaminuza bambara amapantaro ngo bagafite bakageza aha nanjye mbere ariko mbabikoze kuko buri wese afite amahitamo afite impamvu yabimuteye ngo nubwo ari umusitari ari hariya yaje kuri stage ameze ukuntu ngo nanjye ngomba kuba ari komeza ibyo bimeze imyaka bamaze abikorera siriya baba bafashe ibishanyete bigera ku muze arabikoze kandi amaze imyaka abikoze muri iyo nduza yo mu myaka nka 20 abiharanira noneho musaje abyambaye uwo ni wenyine tiriya pantalo iriya ari amashaneti iriya saa ngomba kuyiba byaga ariko kandi we yabiguze kuko yabyiriye ariko mureke mbabaze nyamwe umuntu wambaye icupa ya pokesi nakambara n'akabodi musore ubona uri simati nashokoje neza nk'uko kwanjye urumva yakuterera nawe wenda namukunze kuko ntabwo bakunda abantu bose ariko njyewe reka mbwize ukuri njyewe umusore imyambarire mva mbwire njyewe rwose umusore aramutse yambaye poketi irimo isi y'ikibuno ushaka reka reka pe ntawamuhindura se oya ntabwo ujya uhindura umuntu urukundo ruza kugira ngo wihanganire umuntu uko ari ntabwo ruza kugira ngo uhindure uko ari esita umuntu wambaye akaboti kambara poketi nziza yakubitaho congoza cyangwa se za nkweto zigezweho zitanga iki kakubitaho akaza gutereta uravuze ngo wahita umubwira ati no kubera poketi cyangwa se icupa deni oke birumvikana akabodi umuntu wagiye jimu agakora icyuma akambara akabodi akambara iyo pantaro iyo icupa si byo na pokete agashyiraho urukweto niwe akakubitaho nka fosi cyangwa mube mu kimba birumvikana to ariko se irahazira pokete zose ntabwo ari nziza oya yohana tuba dufite umusore ijipo ngufi hakurya y'ubona umwenda w'imbere yambayeho ukagaragara wahita mubona dusubize twebwe dukeneye ibisubizo ariko nanabasubize nabasubize kuko nyambere y'abakobwa cyane cyane abo ndi kubona nyuma y'uko umuntu ukomora abanyacyara hehe ndi kubona abanyacyara bagiye tuzaba abanyamujyi bivuze ko kwambara poketi kwa nyari bwo mu busirimu Okay, send you over to the other. I'm putting this in my mouth. Was the way that I come up here, much, muddy much. Was the mushroomba Okumiamba? Yeah. Or a cool now. That cool. Chamber was the one. Those are the mushroom by Amber. Oh, mushroom was a boat, a camera boat. Yeah, and this is about bit a whole pier. This one. Wait, I can put it a whole near me to come. I look for
Kigali ubu umuntu arishaka yayisanga he cyangwa wayisanga
Nabona yo umurinzi ni ati ndi filimo umurinzi n'inzira inzira nayo wayisanga ku mbaraga yes amukaza cyane rero iyo bavuye mu izina bagenda kwiyegereza no kumwiyegereza nakuvumbuye ari urebye Esther muhuriye mu nzira wahita ubona akina ka box cyangwa se cy'umupira w'amaguru nawe ugiye umupira w'amaguru ahubwo nyine ndi umumoto urebye moto moto nyamwe ifasha fashion bamwe bagenda bambara imyenda bakajya bicara ubuyobozi bwo burya hano ubuyobozi bwo butare mufite abantu mufite ibintu bye bitandukanye hanyuma se nyamwiza arateganya kumodoringa wasanga uri muri timu ya zizamudoye uyu nguyu ni byinshi cyane tuzakorana mu mafilime atandukanye azagaragaramo mu biganiro ndetse n'ikibona ko yagaragayemo n'ibindi byinshi cyane ashobora kuba ajyana burage nyinshi ariko urabona ko yageze kuri TV agatangira akifata ubu ntabwo yifashe kuri brage reka Esther rero ni iki wabwira abantu bakurikira Nyamwiza TV na mukiye TV show kugira ngo ngende tunasoza abantu bakurikira Nyamwiza TV mushayininge bakande subscribe batwamamaze nyine tu mugende muryoha cyane Nyamwiza the boss ready n'ikindi kandi ni nabo basore bagendera imyitwarire yabo bagende bambara neza bambaye neza yaba babona abana bazabyara bo bazambara utu ntibakomeza kwambara kuriya ubutaha nk'abashuti banjye abakunzi banjye abafanzi banjye ejo bundi ndabategura ikiganiro noneho cy'ubutipe nawe anenga abakobwa sibyo uranyaga twabibasiye Sawa rero tuzongera iyi akaba ari Bamurike TV show ndetse na Nyamwiza TV aba bagafashemo cyane bakuzanira umuntu ufite inyinya